Kabila prétendait que nous, les Rwandais, faisions sortir clandestinement du cobalt du Congo. Je n'ai jamais fait de trafic de ma vie, ni au Congo, ni ailleurs. Ce n'est pas ce qui m'a amené dans ce pays. J'ai aussitôt proposé de démissionner. Kabila m'a presque supplié à genoux de rester. Il m'a dit non, vous avez fait tellement pour nous, vous ne pouvez pas partir maintenant, il faut rester. J'ai tout de suite fait un rapport au Rwanda et Kabila s'est rendu à Kigali. Kabila a commencé à se méfier de tous les Congolais d'origine tutsi qu'il avait accompagnés au pouvoir. Il ne faisait confiance qu'aux Katangais, les hommes de sa tribu petit à petit il s'est mis à écarter tous les fondateurs de la fdl comme massassou par exemple il les écartait un par un l'ouganda et le rwanda accusent kabila de soutenir les rebelles qui menacent la sécurité de leurs frontières et donc de la région kabila de son côté accuse ses alliés de se comporter au congo comme une armée étrangère de mépriser la population congolaise et les lois de son pays Geste symbolique, Kabarebe, l'œil de Kigali auprès de Kabila, celui qui lui a ouvert la route de Kinshasa, est brusquement remplacé à la tête de l'armée par le général Kifwa, le propre beau-frère de Kabila. Grâce aux troupes qu'il a levées dans sa province natale, Kabila peut enfin envisager le départ des Rwandais. Il a d'abord cru que je me plaignais de mon éviction. Mais je lui ai dit, ce n'est pas le problème. Le problème, c'est tout le lumpen prolétariat qui prend notre place. ikirisike dovenime ko kurusire rora siyontwo n'iwe kabira uyu mubano wa kabira n'abajenosideri bahemukiye u rwanda bari bagifite mu mitwe yabo kugarura ubutegetsi bushingiye ku ngengabitekerezo mbitekerezo za jenoside ni ikintu u rwanda rutari kwihangarira ngo maze rwicare rurebere Ibi ibijenerari james ikaba babigarukaho bo abigarukaho nabwo yaragize ati kabira yatangiye kwihishisha bikomeye abanyekongo bavugaga ikinyarwanda bamufashije kugera ku butegetsi yatangiye kwizera gusa abantu bo muri katanga bo mu bwoko bwe maze atangira kwigiza buhoro buhoro abo bafatanyije mu gushinga afdl urugero ni nk'amasaso yatangiye kwigiza y'umwe ku wundi ndetse kabiriya nawe yatangiye kugira imyitwarire nk'iy'abanyagitu bo muri afurika nka mobuto nk'ubwo umuhungu we joseph kabira na Muramu mowa kifu yese aba abantu bakomeye mu gisirikare b’abajenerali bakomeye ngo ibingibi mu maso ya benshi babonye ko atangiye kwikwira ubutegetsi n'abantu be ba hafi nk'uko byakorwaga na mobuto ubwo abandi banyekongo bavugaga ikinyarwanda bo mu burasirazuba bwa kongo batangira kwigizwayo bamwe mu bantu bahuye na kabira bwa mbere atazi na gahunda y'intambara nagarutseho mu kiganiro gishize witwa deogaratisiasi bugera wari n'umunyamabanga mukuru w'ihuriro rya AFDl riryakuyeho mu buto nawe ari muri abo bigijwe na rurande zire kabira nawe yaragize ati ubutegetsi bwe bwatangiye kubihugu bw'igitugu masasa ashinjwa gukora kudeta nge yanshinje kumuhirika ku butegetsi mu kwezi kwa gatatu k’umwaka mwaka w'igihumbi kimwe mirongo icyenda mirongo icyenda n'umunani ahabamushukaga bamwerekaga kagomba gushwana n'abanyarwanda ndetse n'abanyekongo bavugaga ikinyarwanda ngo kuko bashoboraga kumugambanira ku rwanda ariko ibyo byose byagendaga bitutumba gusa bitaraturika gusa hari ikintu kimwe cyatumye umubano wa kabila n'u rwanda urangira ahubwo yahaye amabwiriza abasirikare be yizeraga yo kudafunga bashinjwaga uruhare muri jenoside ya kore batutsi mu rwanda mu mwaka 1994 abo bari abasirikare bahoze mu gisirikare cya bari bihishe mu burasirazuba bwa kongo igitekerezo cyo kudafata bo bashakaga gutera u rwanda cyariuko yifuzaga ko bakongera kwisuganya ubwo ni bwo yabafashije kujiya ahantu hihishe ngo bahakorere gahunda zabo rwose ku butegetsi bwa kabili y'abajenosideri bamaze abatutsi nk'uko byagenze ku butegetsi bwa mobutu n'uburepubulika iharaniye demokarasi ya kongo yababereye ijuru ryo kwikingamo muri kongo bagendaga uko bashaka nta wobakora ku rundi ruhande bamwe mu barwanyaga ubutegetsi bwa museveni muri uganda batangiye kuva muri sudani bajya guhungira muri kongo aho rero niho byanyanya byashwanyira abamufashije bakamuremura bakamuha igihugu mu biganza ngo agitegeke yarangiza nta n'umwakuru washira agatangira kukivangavanga icyo gihe atangiye gufasha abarwanya ubutegetsi bwa Uganda n'u rwanda bisa n'aho igikombe cye cyari kimaze kuzura gutandukana byeruye kandi bya burundu byaburaga agasantimetero nk'iyo ngo bibeho rwose u rwanda na Uganda byahise bishinja kabira gufasha ababirwanya ubwo nyine gutandukana byari bibaye kandi byasaga n'aho ntawe ari kubihagarika n'ibya gisirikare kabira yakagamo u rwanda ubufasha yabivuyemo, ahita asimbuza jeneral james kabarebe muramuwe jenerali kifu ku mwanya wo kuba umugaba mukuru w'ingabo w'igisirikare cya kongo ndetse nategeka ko ingabo zose z'abanyarwanda ziva ku butaka bwa repubulika na demokrasi ya kongo ubu noneho kadom kanyuma kahuzaga u rwanda na kabila kari karangiye ubwo gutandukana kweruye kwari ari kubayeho ijoro ingabo z'abanyarwanda zaviriye muri kongo nibwo abaturage b'abanyekongo bavugaga ikinyarwanda ndetse n'abandi bazarirwa babaye mu gisirikare cyafashije kugeza akabila ku butegetsi batangiye kwibasirwa barahigwa bikomeye barafungwa abandi baricwa bitwoka ari ibyitso by'u rwanda ubwo rero nibwo bamwe muri bo bahise bafata umwanzuro wo kongera kujya kurema imitwe ya kinyeshyamba bakarwanya kabila nyuma y'iminsi ne gusa kaba ari bavuye muri kongo mu burasirazuba bwa kongo hahise havuka imitwe ivuga ko irwanye kabia rassembleme congre pa democracy irimo benshi bafatanyije na, na kabila gukuraho mubutu barimo deogratisz aha nabandi banyekongobenshi ikinyarwanda bari barafatanyije kabira mu gushinga afdr iyi lcd yari iyobowe na profesori erineste wambadiya wamba iyi lcd rero ishyigikiwe na leta y'u rwanda na uganda na bo bari bagiye kuzana indi ntambara yihagazeho yo kumvisha kabiriya wari warenze ku masezerano bari baragiranye yo gutuma konga itabindiriye bahungabanyaga umutekano w'ibihugu byombi kuko nta kindi bamucaga bamufasha guhirika mobuto ni uko yagombaga kubafasha agahashya imitwe yari ibangamiye umutekano muke w'ibihugu bya uganda n'u rwanda ariyo y'abacengezi na afd icyari cyatumye u rwanda rufata intwaro rugahangana na Mobutu n'ubu ngubu rwari rusubiyemo ubwo rwari rugiye kwambuka inshuro ya kabiri imipaka yarwo na repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu nyungu zo kurinda umutekano warwo bakarwana na rurande zereka abiriya washakaga gufasha abahungabanyaga umutekano w'u rwanda mu gihe imitwe irwanya ikaba yari itangije intambara nawe yarabimenye ko intambara imuzuye kandi yarabizi ko harimo ubufasha bw'ibihugu by'u rwanda na uganda ariko nk'uko yarabizi neza ko byamutwaye amezi arindwi kugira icyinshi asa yumvaga ko n'abari ko bigiye kubagendekera ariko hari amakuru atari afite neza ko abari baramugijije ku butegetsi kyinshasa bari bazi ibyo byose kumurusha ndetse banafite ibisubizo byinshi kuri iyo ninguku zrimo aande 3we barashisha imbunda ziremere zri zoena enl james keb zageze ku kibuwa cy'indege cya goma maze zifata indege zitegeka abagenzi bari bayirimo kururuka maze izi ngabo zirayifashishe zihita zigera ku kibuga cy'indege cya kitona cyari mu ntara ya ba congo ubwo nyine igikorwa cyahawe izina kitona operation twanababwiye mu biganiro byacu byashize cyari gitangiye ndetse kinatangiza intambara ya kabiri ya congo mu buryo bwuzuye iyi ndege yagurukanye aba basirikare bavana mu birometero ibihumbi bibiri mu rurasirazuba bwa congo ibageza ku birometero magana atanu byonyine mu marembo y'umurwa mukuru wa kinshasa aba basore b'abanyarwanda ku mabwiriza genera james kabaribe bafashe urugendo ruberekeza kinshasa nyuma yo kwigarurira imijyi kuva ku cyambu cya matadi bahita bagana kinshasa ko kubwo kabira nawe acyumva ibyo ahise ashya ubwoba ati byashya nabo abanyarwanda baranziye kandi ndabazi barashirwa bampiritse kabira byo kuvuga iringana n'igifaransa bifasha hasi maze mu mubyibuho wihariye uko yiruka amasiga amana yerekeza mu ndege ahunga umujyi wa kinshasa yerekeza irubumbashi aho niho kabira yageze maze yigira inama yo gutabaza ibihugu byangorana zimbabwe ngo bimutabare nawe byemerera kwisanzura mu buy'agaciro ya kongo ibyo bihugu nabyo byazanye ingabo nyinshi kugira ngo bahashye ingabo rwanda banazifate mperi zitageze icyinshasa ariko muri operasiyo gitangaza yasize amateka ku mucanga w'ibihe general james kabarebe n'ingabo ze zigera ku 17 nk'uko nabibabwe mu kiganiro cyihariye nakoze kuri operasio kitona babashije kwikura muri uwo mutego baciye ku kibuga cy'indege cyari murangura cya duzombo maze barakigarurira ndetse baranagisana kuko basanze cyarangiritse mu gihe kigera kumezi atatu yose noneho umugaba w'ikirenga y'uingabo z'urwanda yari na visi perezida w'u rwanda icyo gihe aboherereza indege zibacyura kigali mu rugo ku buryo byageze mu kwezi kwa cumi n'abiri ingabo zose zaramaze gutaha nubwo pilasoyo gukura ku butegetsi kabiri kinshasa ku buryo bwihuse yari maze kwanga kubera ubutabazi bw'ibihugu byangorana zimbabwe byamufashije gusubiza ingabo z'u rwanda nyuma ntibigarurire kinshasa ariko ntibyabujije kw intambara mu burasira zuba bwa kongo igana muri kongo hagati ikomeza kuko izi ngabo zatabaye kabira icyo zakoze ari ukumufasha kurinda kinshasa ariko nazo ntizabashije gutsimbura ingabo z'u rwanda na uganda kuko zari zamaze kwigarurira ibice binini bya repubulika ya kongo kugira mu mui wa kisangani w'ubukungu ntagereranywa kisangan imaze kwigarurirwa ubwo kabila nawe yari mu bihe nk'ibyo muobuto yari arimo igihe yangaga ko baganira akamugora bihambaye mu biganiro bagombaga kugirana bahujwe na nelson ni mandira mu bwato bw'intambara bwa afurika yepfu bwa uteneka kabila yabuze icyakora kuko ntiyari kubasha ingabo z'urwanda na uganda nabo yari yitabaje mu kurinda kinshasa bisa naho gutsimbura ingabo z'urwanda na uganda mu birindiro zari zafashe ibitari kintu cyoroshye no guhubukira kuko retsekinshasa hari ingabo nkeya z'uwanda zahuye n'urutare rw'ingabo za ngora na zimbabwe zari zifite umubare munini n'ibikoresho bihambaye naho ubundi mu bindi bica ingabo z'urwanda nazo zari zamaze gutahukana insinzi kuko mu gihe ingabo za angora zarimo zigarura ibic abanyawanda bari baa insasataiki23ww8 mu mwaka wa 1998 ku muvudu kuri hejuru kandi bihuta cyane abarwanyi ba LCD bari kumwe n'ingabo z'urwanda Rwanda bahisa bigarura mu giyo kisanga nkuko ne babwiye hejuru ndetse ingabo z'urwanda zihita zina hashinga ibirindiro ibi byari bitangaje ukuntu mu giye kitagira mu kwezi kumwe ntambara itangiye mu giyo kisangane wari mu biganza by'ingabo z'urwanda ndetse kunanirwa burundu kwigarura mu rwa mukuru wa kinshasa byahisa bituma ingabo z'u Rwanda zerekeza mu bice bya kivu yepfo aho zafashe duce twafize baraka ubongiho camerina muba aho hari mu mpera z'umwaka w'igihumbi bibiri na cyenda mirongo cyenda n'umunani ndetse no mu ntangiriro z'umwaka w'igihumbi bibiri cyenda mirongo icyenda n'icyenda nk'uko byagarutsweho n'umuryango uharanira amahoro mu nyandiko yawo weise uganda rwanda fereinizi oru enimizi uvuze ko mu ntangiriro z'umwaka w'igihumbi bibiri cyenda mirongo icyenda n'icyenda utundi duce twinshi twigarura n’ingabo z'u rwanda twari mu kabaro na manono two mu ntara ya shaba aho hari mu gice cy'intambara yo mu burasirazuba bwa kongo mu rugamba rwa kongo hagati ingabo z'urwanda zafashe ibice bya shabunda numugi uhambaye mu bijyanye n'amayeri y'intambara wa kindu kz rwa kongo hafi kwa kuri kabira no byatumye ingabo za kabira zitakaza zane neza neza ubushobozi bwo kongera kugaba ibiterwe mu bice byari bifitwe n'ingabo z'urwanda ndetse n'abarwanyi ba elis degoma mu burasirazuba bwa mu mwaka yarakomeje ifata umurego kuburyo muri uwo mwaka hagati ntamburo ihamba yabereye mu ntara za kasayi na katanga aho ingabo z'u rwanda n'abarwanyi ba elsde bari bahanganye n'ingabo za kabila ndetse n'ibihugu byaje kumufasha ku rundi ruhande ingabo z'u rwanda zimaze gufata kisangani byatumye igisirikare cya uganda nacyo cyongera umubare w'ingabo zishaka kuga kisangani aho ingabo za uganda zahise zigarura ibice bya beni bunia watsa na isiro mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa kongo ingabo za uganda nazo zashakaga kuja kisangani aho igitekerezo cyariko ingabo za uganda zagombaga kurinda ibice byari kuba byamaze kwigarurirwa mu gihe ingabo z'u rwanda na lsdegom bagombaga gukomeza barwana ku mirongo y'imbere y'urugamba mu bice bitandukanye bya kongo umakaw99ntaayaznhi tamba yaaykono aita intambaa yaafurika aba bose aandi baka kubera ibihugu byagize uruhare muri iyi ntambara kuko byose ari icyenda ibyo bihugu icyenda byagize uruhare muri iyo ntambara harimo rwanda rwagiye mu ntambara kubera ikibazo rwari rufite ku mutekano warwo kubera ko kabiliyari arimo akorana n'abahoze mu ngabo za fari n'interahamwe bashakaga guhungabanya umutekano w'u rwanda ndetse n'ina yo mpamvu yari yatumye u rwanda rwinjira mu ntambara yo guhirika ubutegetsi bw'umunyagitugu marishari mobutusa seseko uganda nayo yinjiye mu ntambara ya ya kabiri kubera ibibazo by'umutekano wayo wahungabanwaga na adf ndetse no Uganda iyo niyo mpamvu yari yinjiye mu ntambaro yo guhagarika ubutegetsi bwa Mobutu kuko nawe yafashaga imitwe yihungabanyiriza umutekano hari kandi angola yinjiye mu ntambaro ya kongo ku nshuro ya mbere aho yafashaga afdl ya kabira mu guhirika ubutegetsi bwa Mobutu kuko marishali mubutu nawe yateraga inkunga umutwe w’inyishyamba wa unita ni umutwe wa na jenoside savis mbiwa rwanyaga leta ya angola rero angola yagarutse mu ntambaro ya kabiri ya kongo kubera ko kabiriya yitabaje ngo nayo rero mu nyungu zayo yibonaga ko undi mutegitsi wasimbura akabira yarashoboraga gufasha yunita ndetse ngo n'umutungo wa congo ngo uraye ariwe ikindi gihugu cyaje muri iyi ntambara n'izimba bwa robert mugabe iki gihugu cyaje mu ntambara cyitabiriye gutanga ubufasha bwo gutabara akabira no kurinda kinshasa nanone abo cyari cyibazanye cyane ni ukureba uburyo bazamura ubutunzi bwa zimba bifashishije umutungo kamere wa congo kuko muri ibyo bihe mugabo ubukungu nawe cyari ikibazo ahanganye nacyo kuko aratacyumvikana n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ikindi gihugu cyagize uruhare muri iyi ntambara ni namibiya yobarwaga na samunjoma iyi nayo yaje mu ntambara itumijwe na kabilangimutabari ingabo z'abanyanamibiya zaje zitera ingabo mu bitugu ingabo na zimbabwe aba nabarika amabuye y'agaciro kiri mu byo bari bakeneye ikindi gihugu cyagize uruhare mu ntambara ya kabiri ya kongo n'ichad ya idris debi iki gihugu kinjiye mu ntambara nyuma y'inama yahuje ubufaransa na afurika francafrik yabereye libreville na kane z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda n'umunani rero nyuma y'ahangaha cade ku nama z'abafaransa bashakaga kugarura igitinyiro cyabo mu karere nibwo cade na yaje mu ntambara ndetse hari n'abanyamateka bagaragaza ko no kugira ngo kabirashware n'abamfashije kugera ku butegetsi ubufaransa bwabigizemo uruhare rukomeye rero nanone bivuye kuri bo cade yohereje abasirikare barenga ibihumbi bibiri muri congo barwana ku ruhande rwa kabira ikindi gihugu cyagize uruhare muri iyi ntambara ni sudani ya omari eri bashir ngo iyo yaje ifasha imitwe itandukanye yarwanyaga igihugu cya uganda irimo rodizi rezisitense ami ndetse na arayali demokaratike fose adefu cyangwa se ADF ngo sudani yahoraga Museveni ko nawe yafashaga imitwe yarwanyaga ubutegetsi bwa karitumu yari mu umutwe wa spra ukaba umutwe w'abanyasudani weyorwaga na john garang wekaba yaraharaniraga kwigenga kwa sudani y'epfo byarangiye inabigezeho sudani y'epfo irigenga mu kwezi kwa karindwi hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe ikindi gihugu cyavuzwe muri iyi ntambara ni santara afurika nayo yatanze ubufasha buhambaye n'abarwanyi ku ruhande rwa kabira ubwo nyine na repubulika iharanira demokarasi ya kongo ya kabira irimo iberamo intambara ibindi bihugu byagarutsweho byashyigikiye kongo ariko bitagiye mu ntambara indani ariko byayifashije mu gishoboka cyose harimo ribiya ya koroneli mwamali gadafi na wamenyekanye cyane kubera kugira uruhare mu ntambara zitandukanye imihanda yose kuva mu kwezi kwa munani k'umwaka w'igihumbi na cyenda mirongo icyenda n'umun intambara yiswi ya kongo yatangira n'ubwo imirwano yabaye ariko kenshi ibihugu byari birimo byagiye bigerageza gusinyana amasezerano yemeranya guhagarika imirwano ariko rimwe na rimwe bikongera bigapfa intambara hagati y'ibihugu bitandukanye ikongera ikubua wkunuo yau a9 ibihugu by'wanda anda ami angorana zimbabwe byahuriye mu nama yo kwiga ukoimirwano windoke muri mui iturutse ku cyifuzo cya perezida wafurika yepfo neson mandl asaba ko impande zombi zajya mu biganiro zikumvikana ariko n'ubwo ibihugu byemeranyije guhagarika ariko ibyo ntibyabaye ahubwo buri ruhande rwakomee cyenda ese aeziwau9 gadafi nkumuhuza yahamagaye impande zombi zari zihanganye ko zakumvikana ko aba n'uruhande amasezerano yo guhagarika intambara butumire bwa Colonel gadafi uko guhuza impande zari zihanganye kwa gadafi byarangiye uganda na kabila basenyanya amasezerano yo guhagarika imirwano hagati yabo hari ya 18 mu mwaka w 1999 aho byabereye mu muji wa silite muri libiya ariko ni n'ihuriro rya bo banze kujya muri ayo masezerano ibi byari ikimenyetso gihambaye cyuko bari bafatanyije guhangana na kabili bari batangiye kutumvikana gusa nubwo gusenya amasezerano yo guhagarika intambara byagiye byanga hariko byaje kurangira impande zombi zahuriraga muri iyi ntambara ya kabiri ya kongo zisinya amasezerano yo guhagarika intambara mu byiswe amasezerano ya rusaka yo guhagarika imirwano rusaka sizi faya agurimenti yo ku itariki ya cumi mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo icyenda n'icyenda ni amasezerano yasinywe hagati y'ibihugu bya repubulika iharanira demokarasi ya kongo u rwanda uganda zimbabwe Namibiyana Angora na aya masezerano tariki ya mbere z'ukwezi kwa munani muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda n'icyenda ni umutwe wa emu erise cyangwa se muvumadori behaso di kongo wa jean Pierre bemba nawe wari intambara intambarazi aho muri bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nawe wasenya ayo masezerano ndetse tariki ya mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa munani muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda n'icyenda ihuriro ry'imitwe yarwanyaga leta ya Kabila rya erisede naryo risinya kuri ayo masezerano ku rundi ruhande bimenyetso byagaragazaga ko urwanda na uganda batumvikana nabyo byakomeje kwiyongera ndetse birangira n'ubundi urwanda na uganda bitumvikanye burundu ndetse ibyo binatuma ihuriro rya elsed ryari rishyigikiwe n'ibi bihugu byombi mu ntambara yo kurwanya kabila kabiri maze habaho elisedegoma yakomeje guterwa inkunga n'urwanda ndetse yahise yoborwa na dr emil ilunga naho porofeseri erneste wambadiya wamba, wamba. wayoboraga elisedkiri hamwe yahise yoitandukanye nayashinga icyo yise elisedekisangan'afashijwe na uganda ibyo kutumvikana kwa uganda n'u rwanda nibyo byatumye habaho intambara zihambaye zahuje impande zombi ziswe intambara za kisangane kuva mu kwezi kwa munani mu mwaka w'igihumbi kugeza mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka w'ibihumbi bibiri aho iya nyuma yahuje impande zombi yahawe izina cyangwa se yamenyekanye ku izina ry'intambara y'iminsi itandatu kisangane tariki makumyabiri n'enye mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'ibihumbi bibiri umuryango wabumbye wemeje icyemezo cyafashwe n'akanama gashinzwe amahoro ku isi mu mwanzuro wako w'igihumbi magana abiri mirongo itanu n'umunani wo kohereza ingabo z'umuryango wabo mu gihe kubungabunga amahoro no gushyigikira ishyirwa mu bikorwa ryo guhagarika imirwano nk'uko byari byaremejwe n'impande zombi mu masezerano yo guhagarika imirwano ya rusaka izi ngabo zahawe izina rya monike izi n'ubundi ziracyari muri repubulika y'idemokarasi ya kongo ku izina rya monisiko kuva nyuma y'intambara yahuje u rwanda na Uganda mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'ibihumbi bibiri intambara muri kongo yabaye nk'igenzamake ariko imirwano ya hato na hato y'intambara za leta ya kongo n'imitwe yitwaje maze bigeze tariki ya cumi na gatandatu z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe rurande ziri kabira mu kagambane gakomeye ari yicwa yicwa n'umwe mu bamucungiraga umutekano bita garashidi miseri hakaba yari umusore ufite imyaka cumi n'umunani y'amavuko umwe mu gisirikare bitaga akadogo ariko ubu nawe ntiharenze aho ngaho yiciye kabira kuko nawe yese yicwa na koroneli edi kapende nyuma waje guhanywa n'inkiko za repubulika iranga demokarasi ya y'akongombwa yagize uruhare mu rwa rurande ziri kabira nubwo korunel kapende yafashwe ariko mu bury'ukuru ibyagarutsweho kenshi cyane ko abacuze umugambi wo guhitana rolandezre kabila n'uyu munsi bataramenyekana rulandezire kabila maze gupfa inteko inshingamategeko ya kongo yatoye umuhungu we jenerali joseph kabila ngo amusimbure ku butegetsi muri uko kwezi kwa mbere mu mwaka w'ibihumbi 200 mu kwezi kwakurikiye h hari mu kwezi kwa kabiri joseph kabila yahuye na nyakuboha perezida wa repubulika y' wanda paul muri leta zunz umwe za amerika bombi baganira ku mushinga wo gukura ingabo z'amahanga muri kongo nyuma rero yibiganiro byinshi ku mpande zitandukanye hashaka umuti w'ibibazo by'intambara ya kabiri kuri kongo byagezeho hagati y'ukwezi kwa kane n'ukwezi kwa 12 mu mwaka kabiri mu buhuza bwayobowe na afurika y'epfo hasiywa amasezerano atandukanye asoza intambara muri kongo kandi mu buryo bwa burundu kuko na kane zukwezi kwa uaa2 hasenywa amasezerano y'ubwumvikane yiswe the san city agreement hagati ya leta ya kongo n'imitwe itandukanye y'abarwanyi yayirwanyaga maze bemeranye gushinga leta ihuriweho no kurema kongo imwe ifite imitegekere ishingiye kuri demokarasi igendera kuri politiki ishingiye ku mashyaka menshi ndetse n'amatora aciye mu mucyo kandi yitabiriwe na buri wese kandi mu bwumvikane bemeranyije no gushinga igisirikare kimwe n'ubwo aya masezerano taha ahagarika intambara ariko yagabanyije imirwano hagati y'ingabo za leta n'abarwanya ibiyo mitwe tariki ya mirongo itatu z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kabiri none ubutegetsi bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yasinyenye amasezerano na Leta y’u Rwanda aho perezida paul kagame na joseph kabira bahuriye muri afurika y'ipfu mu mujyi wa puritoriya maze abasinyana amasezerano n'iswa ya puritoriya puritoriya akodi ni nyuma y'ibiganiro byamaze iminsi itanu impande zombi ziganira aya masezerano yari ashingiye ku bintu bibiri by'ingenzi icya mbere ni uko u rwanda rwagombaga gukura abasirikare barwo bagera ku bihumbi makumyabiri bari ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ntihagire n'umwe usigara icya kabiri ni uko kongo yagombaga gusenya burundu no kwambura intwara imitwe yari igizwe n'abashakaga guhungabanya umutekano w'u Rwanda, Si bari bagizwe n'abasizi bakoze jenoside ykuri abobatutsi mu rwanda mu mwaka99 aib interahame impuzaamidetsenhz aigabo za far urwada ibyo rwashyizeho amasezerano rubemera rwabishyize mu bikorwa maze avu bavu b'abasirikare b'urwanda bari mu burasirazuba bwa kongo batangira gucyurwa mu rwanda kugeza bose tariki ya 5 z'ukwezi kwa mu mwaka ndetse n'ingabo gihe nabo seao ko ingabo z'urwanda zose zari zimaze kuva mu burasirazuba bwa kongo tariki ya atandatu z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w na nanone leta ya repubulika yana demokarasi ya kongo yasinye amasezerano y'amahoro n'ubutegetsi bwa uganda aho impande zombi zahuriye urwanda murangora aya ni amasezerano yiswi rwanda agrimenti ib bihugu byemeranyijwe k'uganda ikura ingabo zayo muri kongo zari mu gace ka buniya ndetse ibihugu byombi byemeza guteza imbere umubano wabyo wa ndetse uganda ihita izihakura nyuma yaha ngaha none tariki ya 17 z'ukwezi kwa 12 muri uwo mwaka na kabiri leta ya kongo ari yobowe na joseph kabila yasinyanye amasezerano yo guhagarika intambara hagati yayo n'imitwe yahanganye nayo mu ntambara ya 2 irimo mlc ya jeanpier bembe n'indi mitwe yari ishamikiye kuri lcd harimo lcdgo lsdk isangani n'indi itandukanye ndetse n'imiryango itegamiye kuri leta ya société civile muri aya masezerano rero nibw' impande zombi zemeranyije ko hashyirwaho guverinoma y'inzibacyuho ndetse hagashinga ubutegetsi bushingiye kuri demokarasi ndetse hagategurwa n'amatora ya perezida wa repubulika mu myaka ibiri yari gukurikiraho tariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka ibihumbi bibiri na gatatu impande zose zarahuye maze muri kongo hajyaho guverinoma y'inzuba ihuriwemo ubwo impande zose zigamiye iyi guverinoma icyo gihe ishyirwaho yari iyobowe na perezida joseph Kabila na ba visi perezida bane ari bo jean piyeri bimbahoze ayobora umutwe wa mlc erisi azariyasiruberwa muri erise de goma abdurayi radiyanti donbasi wari uturutse ku ruhande rwa perezida Kabila ndetse na aruturuza hiddingomo ku ruhande rw'amashyaka ataravugaga rumwe na leta iyo leta yagiyeho icyo gihe niyo yategetse kongo kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu ubwo habagaho amatora ya mbere y'umukuru w'igihugu ashingiye kuri demokarasi kuva kongo yabona ubwigenge maze icyo gihugu gitangira ikiragano gishya aya matora yatsinzwe na joseph kabira rero intambara yiswe ya kabiri kuri kongo neza neza yarangiye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu ubwo hagegaho guverinoma y'inzobe aho kandi ihuriweho n'ibice bitandukanye byari yihuriye mu ntambara kandi n'ibihugu by'amahanga byacyuye ingabo zabyo nuko rero intambara yamaze imaze kugera ku musozo benshi batahari birashoboka ko uru rande zereka buriwe watumaga ibibazo bikomera n'intambara igakomeza kuko hafi umuhungu we joseph yaraje kureba ibishoboka intambara irarangira gihani eri tahiri wakoze filime dokimentari yitwa africa in pieces the tragedy of great lakes ikaba filime ifite isaha iminota mirongo ine iyisoje agira ati joseph kabiri umugabo utaragize na kimwe akurutse kugambanira bamutoranyije byarangiye nawe agambanira wariyicwa asiga akongwa mu ntambara zuzuye igihugu cyose ku iherezo ry'intambara ya kabiri ye ko ngo nanjye niho nsoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi aho kibanze kuri iyi ntambara mu buryo bwihariye nuko nsojeje nshimwe mu mwese twabanye muri iki kiganiro aziganeho gutaha mu bindi biganiro byacu ntagire nk'ubibutsa ko iki kiganiro kandi mwagiteguwe na bizimana christian nawe ngiye wagitunganyije mu majina na kimwe ugezeho nitwirike safari mwakoze cyane imana ibarinde